așa cum ai dat. Companii, companii, deja vor apucate. Subscribe, utere nkunga murimo w'Imana mugiye kujya gukurikirana igitaramo cyabo cyane ki live kandi nazi neza ko muzahembuka Imana ibaho umugisha rija nta kandi karirimbo se nta indirimbo kama butera zamutse reka tukashyireho rwose kandi mukana bereka abandi bakozi b'Imana hari umukozi w'Imana ta Jean Paul ari hariya mu mwanya ye kumamagara tambuka gire gute nabasuhuze nabamwikorari ndetse na pereza nabari muri ikore nari mwahangahangaha bari kumviza hari yabafashirizwa hari yari ku mwanya bagiye gukata hari abaze babasuhuze aha kwaki Come on,
urakoze cyane kutwakira gukora rimara na tatu rishimye. Amen. Arimo kuremara tamu dushiki hano imbere. Urarimara na tatu nkuko mubizi duhora dutegura ibintu byiza. Turi gutegura igitaramo muri uku kwezi kwa 12 kandi icyo gihe tuzaba twarabahaye indi ndirimbo mu ndirimbo nziza tumaze gukora. Amen. Bakunzi bagusenga Rwanda ndetse n'abakunzi ba Maranatha murumva ko cyane cyane ndabizi ko abaririmbyi mwese mukunda kuririmba ndetse n'abantu mukunda kurari Maranatha hari indirimbo nyinshi uyu mwanya bazamukanye ariko hari indirimbo yitwa ntabaza ndagutabara. Hari n'izindi zimeze nk'inkiriya nanone zirahari nyinshi urabizi ko twebwe duhimba dukoresha ijambo ry'Imana Bibiliya turayisoma nawe ujye udufasha indirimbo zirahari nyinshi. Imana ishimwe perezida wacu ni perezida tukunda cyane turi kumwe na dirija nawe yatambukana akajya guca akabasuhuza. Haleluya, haleluya. Imana ibahe umugisha twishimiye kubana namwe hano kuri Gusenga Rwanda ndetse no kuri Maranatha YouTube. Imana ibahe umugisha. Perezida wabwira iki abakunzi ba Gusenga Rwanda ndetse n'abakunzi ba Maranatha ko hariho gahunda yo kuramya no guhimbaza ya Maranatha wabatumira gute ugira ikintu wabwira? Ngira ngo ubushize twabanye mu gitaramo turabibemerera ni nayo mpamvu n'uyu munsi twagarutse turahari rwose iminsi myinshi tubafitiye indirimbo nyinshi zirimo ivugabutumwa ziganjemo ijambo ry'Imana nk'uko perezida yabivuze. Imana ibahe umugisha. Turi kumwe n'umukozi w'Imana umuhanuzi profete Jean Paul abantu mwese muramuzi nawe yabasuhuza Jean Paul. Yesu ashimwe cyane abadukurikiye kuri Gusenga Rwanda babakunda. Yesu ni umwami bayishimye byinshi nka korari Maranatha. Murakoze cyane Jean Paul akiri hano atari yagenda turagira ngo Jean Paul nk'umukozi w'Imana n'ubundi azamure isengesho. Ndabizi ko mukomeje kuvuga ubutumwa n'ubundi mujya ahandi ariko kandi tubona Imana ibahamugisha kandi turatse abaterankunga adashize perezida ijambo rya nyuma ndarike abaterankunga bose abantu muri hanze mudukurikiye babaterankunga bari mu Bubiligi mwakunze korari babande muri Amerika mwakunze korari mwese ndatsindabise neza ko mwayikunze buri muntu aze yipfiriza iyo ukunze umuntu hari ukuntu mutekerezaho ukabiba imbuto. Hanyuma rero twese tujya twasenga nta kindi kintu. Nari ngiye kubwira abakunzi ba Gusenga Rwanda ko korari Maranatha imaze imyaka 27 ivuga ubutumwa bwiza mu ndirimbo kandi iyo myaka 27 yose Jean Paul yari ahari. Japo Imana igumugisha akomeza kuba umurimo w'Imana. Imana igumugisha. N'ubundi rero nugiye kutuza mu rusengero. Musabira abantu umugisha ndetse unasengera na gahunda zindi zihana imbere. Mana Data wa twese uri mu ijuru. Haleluya. Se umwami wacu Yesu Kristo ushimiye kuko wabanye natwe watangiranye natwe none usozanyije natwe. Tugushimiye kuko wagize neza kubadukurikiye wumva ubu butumwa burimo gutambuka muri izi ndirimbo. Reka bugire aho bakura naho bageza. Reka mwami Imana yacu ijambo ryawe rikomeze yaguke kandi yaguke mu mitima y'abadukurikiye bose. Hereza umugisha n'abaririmbyi bitanze, hereza umugisha n'abakozi ba Gusenga Rwanda bose ubahereza umugisha muri byose. Yakuba mwiza urakoze kubanye natwe icyubahiro gikomeza kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ibamugire turavuga ngo bye bye. Ciao.